Amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose uyu munsi turi tariki 23 ukwezi n'ukwa kabiri umwaka n'2024 kofi waramutse waramutse neza maye gakeye gakeye neza nuko waramutse akabeho gusa kandi nta kibazo na kimwe. Aha, ero nimugoroba twagejeje ku bantu uko hirya no hino bya biramutse iyo ni Twitter ya micombero. Ya muri iki gitondo? Ya muri iki gitondo. Eh, uye ni ejo ni ejo. Sanga kuri tariki 22 cyaneze ijoro. Eh, muri ya mirwano yari iri muri Sake. Muri Sake. Eh, mu byukuri wenda ndabona micombero we yanditse ko M23 iyo yashatse gutera FRDC inyuza ahantu bita Mayusa mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bwa site ya Sake akavuga yuko M23 yajugunye bombe n'amasasu menshi aha mu cyerekezo cy'umusozi uri strategique uri hagati ya Yisake mu mujyi nuri yabita Mansha Mansha arabayita Mansha Mansha urumva noneho ngo ahari naho hari radio Yisake ariho yesitaye ngo societe civile locale yaho ngaho yatanze imibare y'agateganyo yuko batatu bapfuye bane barakomereka mu by'ukuri harimo abana kugeza saa saba za nijoro n'igice zo kuri uyu wa gatanu 23 z'ukwa kabiri ngo ingabo ntabwo zatanze amahirwe ku barwanyi urumva muri iki gitondo rero station ni Karume reka duhere kuri noza kuragisi n'ubundi ya Masisi n'ubundi ni hotori ni ukuvuga ngo Kofi nimugoroba ukuntu byagenze ni nabyo senariyo tugiye gutangiriraho kugira ngo abantu ndabizi abantu bose bategerezanyije amatsiko hari abari kunyandikira ati se byaramutse gute byagenze gute nibyo M23 yatewe ku mugoroba bwari uburyo bari bapanze leta bwo kugira ngo babakure muri Sake abantu benshi bamenyereye muri ya misozi barimo yego ubundi bari hari uduce tumwe na twa Sake bafite ntabwo ari imisozi gusa urumva ntabwo ari imisozi gusa abantu benshi bamenyereye yuko FRDC na M23 barwana mu gitondo cy'urukerera ariko ubu strategy yarahindutse ubu leta isigaye itera hagati ya saa kumi n'imwe kuzamura za nimugoroba nubwo rero urabyibuka hano mu kibaya cya Kibumba niko byagenze mu minsi ishize na hariya Isake rero niyo strategy bari gufata kuko babonye ko urugamba rwa mu gitondo rutajya rubahira FRDC barukubitirwamo ubu bari kugerageza rwa nijoro se ngo barakubita bakubita hehe bari kugerageza amahirwe ya nimugoroba kugira ngo barebe wenda yuko iyo hari icyo byatanga muri mu gisirikare hari igihe ugerageza amahirwe wabona yanze ugakora plani plani B urumva so ikintu kiriho rero nuko ubwo igisirikare cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo cyakoze plani A babona plani A iranze bakora plani B yego plani B rero bayigerageje bwa mbere urabyibuka ubwo barasanaga hariya mu kibaya cya Kibumba aciye nk'ibyumweru bitatu nibwo bwa mbere bari bayigerageje bamaze kuyigerageza ari nabwo bari bagiye gucengera kugira ngo bajye mu birindiro
umuriro uragiye tuba dukomeza gukora gutya simbiza ariko reka tugerageze banze urebe kuri technique mu byukuri rero babigerageje bamaze kubigerageza kibumba babigerageje inshuro yejo bundi yari inshuro ya kabiri ya gatatu gutyo bawugira kubigerageza bita kiroci nanone bari kubigerageza ariya isake gusa mu ncuro zose bagerageje nta nimwe yabahiriye nta nimwe yabahiriye urumva yuko mu byukuri ndariye bishobora kuzabahira bitewe na strategy kuko iba icuro nk'iya gatandatu kuko naho bita ku mashaji hafi ya zangungu naho barabigerageje iyo zakagano mu masaha y'umugoroba urumva yuko bari kugerageza gushakisha uburyo mu byukuri bagera gute uwo ni ruvumbo na micombero uburyo bagerageza kuba bakwimura urugamba rukajya mu masaha ya nimugoroba ni nako byagenze rero mu mujyi w'Isake niko byagenze kuko habashe gushakisha uburyo batungura abarwanyi ba M23 gusa makuru mfite navuganye n'abarindane nuko bari bamaze kumenya yuko bari boterwe hari nka sangahe batangiye samoya z'ijoro za nimugoroba ahubwo ahantu byatunguranye nuko muri kibumba naho byari biteganyijwe ko bashoboraga gutera ejo bagombaga gutera za sharing icyo bita amabombe urumva amabombe rero ndege ko kiri gusakuza ndege nini cyane nizagiza gisirikare amasari niza abasivira oya niza gisirikare moteri zazo ziba ziremereye cyane zinapakiye buriya bira bidenge bya gisirikare moteri yayo itandukanye n'iya gisivire biratandukanye cyane mu byukuri urubango wa M23 mu misozi kandi bavuga ko yari giye gutraversa kugira ngo igere ku musozi wa Masha wa Muncha kandi uwo musozi wa Muncha niwo wundi duhora dusobanura uri mu mujyi rwagati nako uri iruhande rw'umujyi ahegereye ku mazi urumva ariko nabo bari hafi aho ngaho so barwanye rero FARDC ishaka gupfumura kugira ngo igende itungure M23 gusa bari bamaze kumenya amakuru yuko bari buterwe bararwana byaje kugera saa yine amabomba akivuga yaba ku ruhande rwa FARDC n'uruhande rwa M23 byaje kugera saa saba n'igice barahagarika saa saba n'igice z'ijoro barahagarika umujyi wa Karume urumva nta ruba ngo wavuga ngo sake na M23 ifashe yose ati cyangwa bati FARDC yavuyemo oya ahubwo buri wese yarwanaga nuko urumva M23 yarwanaga nuko idasubizwa inyuma yego kandi bayiteye FARDC nayo yabonye byanze navuga atanga dushobora kuhatakariza igira gute nayo igaruka muri bya birindiro byayo bacunze nyuma y'ijambo ry'umukuru w'igihugu cyabo bamaze kugeza ku itangazamakuru avuga ko atagitewe u Rwanda atereka noneho dukubite M23 yego ngo urumva mu by'ukuri ni gutyo byagenze imirwano ni gutyo ihagaze ikiriho nuko mu mujyi w'Isake ni Karume biravugwa yuko izi bombe zishobora kuba zahitanye abaturage bagera kuri bangahe kugeza amagingo ya bangahe ntiwamenya ngo ni bombe urumva nimba ari bo sosiyete sivile ivuga kandi ntabwo ivuga niba ari abasivile ntivuga niba ari abasirikare amafoto nabonye arimo umudamu n'umwana gusa undi wa gatatu ntago muzi kuko mu foto nabonye arimo umudamu n'umwana ibyo byose izi bombe zatewe nande kugeza amagingo aya ngaya urumva FARDC ifite ibibunda ku mugunga M23 nayo ikagira ibibunda muri iyo misozi yo hejuru FARDC yarwanaga yerekeza mu misozi yo hejuru M23 irwana yerekeza mu mujyi wa Goma so ntiwamenya kuko byanze bikunze uwari we wese ashobora kuyitera kuko kuva ku mugunga kugera Isake za moritiye zakora na za katiusha zakora urumva umwanzi wa FARDC ari hafi y'Isake bashobora no kujugunya bombe buhumyi ikaba yayoba cyangwa se M23 nayo ikaba yarijugunya rikagwa mu baturage yego ntawakwemeza ngo mbese ngo ni iheruka ridashira nuko nyine ariko n'abaturage nabo rero nawe ugiye kuvuga ngo bajye bava ahantu hari intambara
cyane niko nari ndirenge urera akaza kugira ko muturaje uguma aho hantu bamubagahunga gasigara rimwe na rimwe uragenda ugasanga nawe bushora kugenda ugasanga n'umusirikare cyafite ibindi bintu ari none z'umuturaje urugamba rugibwaho na basivile no bariya abaturaje bo muri Kongo kubera kumenyera amasaso uzingo yapfa guhunga yakarekanye mbona badapfa guhunga abagore n'abana nibo benshi kandi ari abagore bapfuye aho ubwo ari umugore n'umwana ngayo basi urumva ikintu kiriho ntago tuba ntago tuba duseka ariko umuntu yapfuye ariko nanone wa mugana abaturage bakagombye kureba kuri kuko hariya mu isake hahora amasasu ya buri munsi ntago bwakwira atabaye amasasu kandi noneho nimba umuturage ari kwigendera gutyo gusa ryamugwa hagapfa mujye umusirikare washora kujya ku rugamba even yambaye bya bikaske urumva yambaye bullet proof urumva antibar rero kuba yambaye bullet proof ishobora kumukingira byasasu ryagwa mu gituza wenda ntagere gute ntahitapfa wenda ari kwagakomereka cyari ka mubabaza ariko igihari ni kimwe abaturage bagerageze banahunge bava hari imirwano pe icyo uvuga n'ukuri ariko nakubwiye ngo abaturage hari yari yabara namenyera akavuga ati sindahunga n'ubundi ndajya he nabo muri Goma nabo bari kwitegura guhunga ndahunga nje he nje amasasu numvishe cyaje turi kibumba ntago yanyemerera gutura hari naba narahunze kera kandi atari no kuvuga ngo ndi kuri side ya Congo for sure uba wumva yuko anytime cyakugwira nose ntibuka ko mu bihe byashize hari nk'icyo balansije kikagwa kuri side y'u Rwanda kigaca umugore akagura n'umugore n'umupapa ubanza cyarisha umundi kikamuca kagura nimba nibuka neza amaguru urumva rero ntabwo biba byoroshye kuko ntabwo isasu rireba ngo ati ugiye kurasa n'uyu nguyu niwe mwanzi wawe cyangwa iki ariko hari n'abaturage nanone bavuga bati ntiturasiga inka zacu ntituragira gute ahubwo ngiye ngo abaturage ntahindura imyumvire kuko uhunze uvuye ari isake none kigira muri eneho za 23 kigiraho bita za kicanga hirya buriya wafite umutekano kuruta ko waziga cyane buriya ushobora guhindura imyumvire kuko umuturage ni umuturage ntawe uzakubaza ngo kuki wahungiye mu ki mu nyeshyamba urumva ariko ubaze neza aho ujya ngo nzigoma nahunga njya hirya iriya kuko hari nk'abantu twaganiriye bo mu bwiza baravuga bati mu bwiza muri ibi bihe hashingiye kinini hatuje harimo n'abashaka kwisubirira za iriya za rucuru baratuje abe ntiwakumva n'isasu ku mugoroba rero reka tubanze ture aho ngaho twari turi kuri axi ya Masisi tujye kuri axi ya rucuru haramutse hate axi ya rucuru n'ubundi nibyo nandi kukubwira nona hahora umutekano usesoye nta mirwano pe noneho kuri nyiragongo ejo bari biteguye yuko FRDC iri buze kujugunya amabombe gusa tukamanza twarabaraburije ndabizi harimo abayobozi benshi badukurikira bo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo amakuru dufite nuko bashaka umuntu basobanurira ikinyarwanda ariko abantu benshi umva nkubwire nka Micombero ntakizi Micombero sasa Burundi arakizi yavuye i Burundi arakizi ikinyarwanda arakizi gito oya usibye no kukimenya ajya twe turi kumwe cyagiye twagiye muri noza muri festival no muri festival festival none se avuga ikinyarwanda cyane avuga ikinyarwanda ariko akomoka i Burundi ariko akunda gukoresha igifaransa n'ubwo ikinyarwanda kizi kuri izo axes zose noneho wenda tumaze kumva uko haramutse ariko ku munsi w'ejo perezida ku mugoroba yagiranye ikiganiro n'itangazamakuru ikiganiro cyabereye Kinshasa anatangaza yuko umugambi wo gutera u Rwanda ubu ngubu ari nk'aho utakiri vuba ariko hari akandi kantu yongeyemo aravuga ngo bibaye ngombwa ariko icyo gihe kubera yuko amasezerano yahaye abaturage bahora bamwishyuza hari igihe nanone abavuze ati hariya hantu ushobora gukangura gukora intare mu jisho yisinzirije iri kureba itasinziriye iri kwisinziriza igahita imira bungura akaba yaratinye erega buriya kaza kubwire kofi
gutera urwanda kuvuga ngo wiyangaje gutera ikindi gihugu biragoye FRDC nako RDC ifite umugogoro ifite umutwaro wibita AFC mbere yari M23 ewana bayakiza byatari n'ubu ndabo basa nkaho bahinduye iki umuvuno urumva ubu siba abanye kongo avuye ikinyarwanda ubu no bari vanze ahangaha harimo umutego uwo ngo barabananiwe bamukuye bunangana bakugeza hano hirye sake none giye kongo n'umugogoro wo gutera ikindi gihugu none nacyo gishobora kuba cyakurusha n'imbaraga urumva mu mirwanire ubwo urumva ari weho wabivamo umwaturutse yari undaturusanga ubonye dutekereza ikindi nuko nubwo avuga urwanda rwonyine already nyuma nanone ujye kumva ukuma ngo ni urwanda na Uganda urumva icyo gihe aba yumva yuko umugana yagiye kwiyangaje hagati ugiye kwiyangaje intambara iyo ntambara tugemere ko wenda ushobora kuyihera igoma undi ari isake yakufunze watera ute kandi ikibazo kibaho ni kimwe maye ikintu akwiriye no kubanza kumenya nuko igisirikare cya Kongo ubundi cyaremwe n'u Rwanda yes ya cyane ni rwo rwa arakane yavuze kansekeje ariko reka tuzagaruka iki kigando turazagaruka kandi mu ngoro ati ngo abantu bishyizemo ijambo escalmouche cyangwa gushoza intambara ati birashoboka ko hari ijambo ry'ubusazi ngo gusa ntibakwiriye kwibagirwa uko byari kugenda iyo hazaha kuba gushoza iyo ntambara ati mbere na mbere hagomba kubaho guhuza imitwe yombi y'inteko tujya mu ntambara tugendeye ku biri mu itegeko nshinga twitangaza imitwe yombi yahuye ikaduha uburenganzira yakomeje agira ati ibihe turimo uko bimeze nabibabwira ndu wa mbere mu barebu ibiba uko bimeze ntabwo bima gushyira mu bikorwa ibyo nari navuze si kubera ko ntashobora kubikora cyangwa ntabishaka ahubwo nuko hari ibikorwa byinshi biganisha ku guharanira amahoro ari nayo nzira nziza iri mu bwenge aho gushyira imbere intambara niyo nzira nziza iri mu bwenge urumva we mu kwiyamamaza kwiwe nta kindi yagombaga kuvuga nta kindi yagombaga kuvuga kuko yagombaga kunezeza rubanda kune gabriya abanyekongo ariko ko yari yaranavuze ngo bazahorera mu ijuru abanyekongo bafite inzika bafite urabona intambara y'96 iriya ya AFDL hari abantu benshi yakuye akaryo ku munwa yego urumva kuko ku bwa Mobutu waricaraga wakwicara ugakora ibyo wishakiye noneho ugakubitiraho na FDL yari iri hariya nabo yari imaze kwinjizaho mo ingengabitekerezo na nyuma yaho yagiye yinjiza mu bantu ingengabitekerezo ibereka ko intambara guhera ku ntambara y'96 u Rwanda rukurikiye abaruteraga icyo gihe n'abari basimaze iminsi bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda icyo gihe bagiye bacengeza amatwara y'ingengabitekerezo mu banyekongo benshi bagaragaza yuko u Rwanda icyo kibazo cy'umutekano wa Kongo nyamara se icyo kibazo kuko kuva 92 se Paul Kagame yari yagafashe igihugu cy'u Rwanda 92 oya ariko hari umutekano muke yego abantu barakungaga umutekano muke wa umaze imyaka irenga reka tubarenda mu nko mu burasirazuba bwa Kongo ukuyemo intambara ya Murere sibyo intambara ya Murere uyikuyemo ivuga ngo harimo utundi niba twari twita dutambara dutoya twagiye tuza n'ubwo bigeze muri 91 hari intambara yeruye urumva yaho bitaga ba magrive abantu barahunga baracika bava mu bintu byabo n'icyo byose urumva rero yuko ntabwo ikibazo ari u Rwanda ahubwo ikibazo bakireberaho kitari ariko ndakeka ikibazo barakizi ahubwo nuko badashaka kukigaragaza buri umwe wese hari ukuri urugero rutoya dushobora kuba turi kuganira hari ukuri mfite ku bintu yego ukaguhisha nkaguhoya nkamera nk'abandi ngo ukuri nakavugishije ndaguhakishwa urumva simuvuge ngaceceka nimba mu by'ukuri kwa kuri nakavugishije
ushora kuguhakishwa nkarya ubundi ndinde ukuvuga ngaceceka ukagenda ugasanga nawe hari ukuru ufite nawe kukugaburira icyo giye rero nuceceka ukabasha kurya n'undi nagaceceka akabasha kurya ngibyo ibibazo biri muri DRC kuko benshi urumva ngo guzamunisko ziri yo kuva muri 2000 urumva kuba zimaze y'imyaka irenga 20 nta kintu na kimwe gikorwa nuko hari icyo bivuze hari icyo zirya urumva monesco yigire mu bucuruzi kuruta kugarura amahoro uvuye hano mu burasirazuba bwa Kongo hari umutungo kamera mwinshi agenda abwira mugenzi we basimburanya akahongera tutazaba ikigoryesha hariya hari imari ubwo rero ni niyo mpamvu ubona baseti ibirenge ngo kuva hehe muri Kongo ariko bamara iki Kongo ntacyo urumva mayi ariko ubundi naho ahavuga yuko kuri ntuza ubundi ibibazo bya Kongo na Zaire ni ibibazo byahereye mbere ya za 50 mu 1950 ni ibibazo byatangiye kera ariko noneho abantu birengagiza yuko umugani hari n'ikintu abakongomani bavuga nge nkacyumva iyo abakongomani bavuze bati aba bantu bo muri Eastern Congo ni abanyarwanda mu by'ukuri hari igihe bashingira ku kuba izi zone ku bw'abami hayoborwaga n'abami b'u Rwanda ese hari ubyanze yego ntaho ubyanze n'ubundi hari ubwami bw'abanyarwanda kandi ukuvuga ngo yari ampire banyarwanda urumva utitaye ngo ni umuhunde utitaye ngo ni umuhutu utitaye ngo ni umututsi utitaye ngo ni umutwa so niyo ngo n'ubundi bwari ubutaka bw'u Rwanda biza kwangizwa n'iki na Conference de Berlin uretse ko nayo irarengana yari yatwaye gatoya nyuma yaho 2019 buriya nibwo ibintu byahindutse nyuma ya Conference de Berlin niyo ngo mu ntambara ya bari barimo gutegura intambara ya mbere y'isi nge numva ariko nabyumvise n'ababizi baza kutugana bari gutegura intambara ya mbere y'isi nibwo barebye bari abakoloni basanze abanyarwanda ari abahanga bazi ubwenge abadage barangije baravuga bati rero iki gihugu reka tusigarane gitoya kubera ko tujye gutegura intambara ya mbere y'isi noneho tugende duhereza iki uduce nibwo bahereje Uganda yari koronijwe n'Abongereza bahereza agace kuva hariya za Kabare za Gisoro ukagenda ukagera Masaka hose hari u Rwanda noneho ibice bya Masisi Rucuru aho biba bitaga za Bwishya za Yezu za Ngoma za Bukavu yo hirya hose babihereza Ababiligi bari bakoronizaga iki DRC urumva ahubwo kwibaza ngo niyo yari ifite hatoya urumva bo bashaka kugira ngo basigarane agahugu gatoya bashobora kumana nshinga abadage bigeze aho rero urumve ko abari abanyarwanda bahise bakatirwaho umupaka bajya hehe muri Kongo uyu munsi rero niyo bafite ikibazo bafite ni ikihe niyo ngo kenshi baratotezwa ntabwo bahabwa uburenganzira ntabwo bafatwa nk'abanyekongo niyo ngo no mu buyobozi bashobora guhereza umuyobozi ariko ukicara ku ntebe ya baringa witwa kuri umuyobozi ariko utafata iki icyemezo nabwo ibyo nibyo byaje kugira ngo ajye mu buyobozi byaje nyuma y'96 fata iyo myaka yose rero barenganwa noneho hari aho byageze wajya ugera kuri bariyeri tuvuge nka iriya bariyeri ya za Mugunga na za hari Mugunga na za Bambiro bakaza bakareba bakavuga ati witwa Nshimiyimana Eric ni ikinyarwanda unaka akaza kitwa Bwira Bwira bakavuga ati we Bwira tambuka Nshimiyimana Eric hagarara hariya uri munyarwanda no akubwiye ati nudatanga 500 cyangwa 1000 ntago nyuranga kandi mufite ibyangombwa bimwe indangamuntu ni imwe carte de lecteur uburenganzira bwose mwakagombye kubunganya ubwo ni ngo ni gutyo byabaga bimeze barakurebaga bakavuga ati wowe uragira gute urajya hariya ibyo rero bikagenda bishengura iki abavuga ururimi rw'ikinyarwanda bavuga ati ariko aba baswa buri gihe bahora badusuzugura kandi ibyo bigakorwa n'umuntu uturutse hehe za Matadi na za Kasai na za Kinshasa urumva rero ni ikibazo bari bafite kuva kera ntacyo ubwanjye nagiyeyo ngeze kuri bariyeri yo mu Bambiro bambwiye ngo uzana kibango
zana kibango kibango ni iki nange ntago namenye cyari cyo gihe ngeze uko nyuma aje gukira nge nzi uko icyo gihe nari nzi uko ikibango nica giye ufata ishoka ugakubita ku giti ibango rivuyeho ibango rivuye no ndewe mutari warumbetse muta kibango ni iki araseka yego rw'umunyarwanda kabisa ibango ati kibango ni sex amfura senza zama kongomani ni nakantu gatara pakaga ubwo mbada zitanze bona rishimye aya nafite bibiri yamanye kongo ariko bitava nta ishanje muhaye nze barangarurira ati kende ugaro muhaye kibango enye so tukigera hirya ya barieri yo hirya y'isake nari ngingungu banza n'ikindi kibo Nero mota ina mga tira no weho, mirza chiwa angu, nyiwa ereze. Nda ye kujere. Nya mota ina mga tina za seks afit. After this, yu muhaye rero ntajya nare. Kugira ngo mugenzi watamenye ko ari ikintu wamuhaye. Nafashe za adesa muhereza mu ntoki, ahita afunga kubita umufuka ati, kende. Ok, ngendera. Afa ati rero, urumva, uko kugenda usobanura abantu cyangwa kubarobanura, nacyo cyari ikibazo kibangamiye iki, abakomoka muri kariya gace urumva rero yuko ntaga ari ibintu byahereye ubu ngubu ni ibintu bimaze igihe ari naho hano abantu benshi bakwiriye kugira ubundi byagakwiriye gusubiraho byahereye ubundi icyo si cyo kibazo ahubwo bakagombye kurishyesha iki abanyekongo wewe niwumve ngo niba ndi umunyakasayi ndakomeye cyane ngomba gutegeka uwo murasirazo bwa Kongo Niba ndumunya kicasa we nta jambo ufite. Nitutwarazwe iki ubutegetsi? Nitutwarazwe ubutegetsi. Oye, impamvu mbivuga sinzi igitabo ntago nibuka izina ryacyo nigeze nsoma. Cyavugaga ko mu bwoko Mobutu yakomokagamo. Ngo nta wari ukwire kugira gute kuba umuyobozi. Ukibaza uti kubera iki? Ngo ati ubwabo bagira umuco. Urumva? Ngo niyo ugiye gusaba umugeni ngo ujyana kwa soko ikintu cy'agaciro wabibye kugira ubereke koko aho ni muri agaho ni muri Guadolite rero bakavuga bati kongo ijya kuzamba nuko Mobutu yabaye umuyobozi none se wabo ko babyemeraga kwiba yuko utajya no gushaka umugeni utibye nyine nimba yego ati niyo mpamvu uyu munsi ubona yuko cyabaye nk'igihugu cy'amabandi yayoboje umuco w'iwabo igihugu abimenyereza abantu biba nka benshi babyigira n'uzo ni umuntu uherereye hariya muri kariya gace twumve uko bimeze wari ukivuga ku bujura kuyoboza umuco wawe ukabivanga n'ubujura ikibazo gusa kujya mu buyobozi ugafata wa muco wawe rimwe na rimwe bamwe mudahuje ugashaka kwinsera no mubandi twari tuvuganye n'umuntu uri muri kariya gace kuko radisi ya Masisi Isake atubwira ko barwanye mu n'undi y'amasaha twavugaga saa sita saa saba imirwano yari ihagaze gusa ngo abari bateye byagezeho basubira inyuma biruka niko abimbwiye mu kwiruka rero abandi nabo niba barebye bakavuga bati tubirukanseho twasanga zambusha imbere baduteze bigumira aho ngaho usanga babirukansa akanya gatoya ubundi bigumira mu birindiro byabo ngayo gukora ni gutyo byagenze twajya mu byasohotse mu itangazamakuru reka twamamaze nitumara tunabwira abantu kuza kwamamaza rwose karibu ni karibu mu by'ukuri twabonye ko abo twagiye twamamaza bari kudushimira bashaka burya iyo umuntu yamaze ukwezi abiri agushimira avuga ati vraiment biri gucamo urumva ko ibintu biba ari uburyohe reka tukubwire ko ugomba kugana iduka Samsung 250 urabizi ibiri muri Samsung 250 ni byinshi harimo ubu noneho televiziyo za rutura byongeraho za rutura bari kuguherezana abonema
Bonema. Ya DSTV. Urikugura televiziyo rwose byose. Yige kingana iki? Muri Samsung 250 turakubaza tuti ese ni gutujya kugura televiziyo cyangwa TV screen warangiza ukagura na decoder ku ruhande kandi twe tuyiguhera ubuntu. Ako kantu ntago gasanzwe hanze. Nitwe dukorana bya hafi na DSTV kuburyo iyuguze TV screen iwacu tuhita tuyiguhana na decoder ya DSTV iri na abonema y'ibihumbi 20 ndetse n'umutekinisiye ugukorera installation kuhuntu. Nicyo ubona kuri abonema y'ibihumbi 20. Muri abonema y'ibihumbi 20 ya DSTV usangamo amashene menshi y'imikino itandukanye mu marushanwa mukunda arimo Premier League n'ayandi nka FA Cup utasanga ku yandi madekoderi. Wahasanga kandi shene za filimi zigezweho n'imyidagaduro. Gera ku maduka ya Samsung 250 ari muri Kigali City Tower Giporoso Gisementi cyangwa imusanze witiremo televiziyo ikubereye. Ushobora kunyura ku mbuga nkoranyambaga zacu hose kwizitwa Samsung 250 Rwanda cyangwa uduhamagare kuri 0788 386 91. Aho ngane muri Samsung Samsung 250. Ikindi cya kabiri uretse n'ibyo bya televiziyo, telefone nziza, imashini zimesa, amafrigo, ibyo ukeneye byose. Na ubu nta ugikeneye gucika inzara ngo uri imesera. Ufite imashini nziza zimesa. Kofi nta gucika inzara mesa. Ureba ko naraziteretse. Ya, reka dukomeze twinjire mu makuru ki mu binyamakuru. Ikiganiro kibuka ki mu binyamakuru. Kristo ki Kristo yo fase barore ati abantu batatu bakurikiranwa kwica umuntu akamujugunya mu bwiherero irurindo. Abantu batatu bakurikiranweho kwica umusore w'imyaka 25 witwa Nshimiyimana Daniel akamujugunya mu bwiherero. Murambo w'uyu musore wasanzwe muri ubwo bwiherero uri kumwe na plaque yagombaga gushyira kuri moto yendaga kugura. Amakuru avuga ko wasanzwe mu bwiherero bw'urugo rw'umuturage ruherereye mu mudugudu wa Kigomwa akagari ka Nyamyumba ho mu murenge wa Masoro mu karere ka Rurindo mu masaha y'igicamunsi yo kuwa gatatu tariki 21 Gashyantare 2024. Umusore ukomoka mu kagari ka Karambo murenge wa Ngoma ho mu karere ka Rurindo mugenzi witwa Nisingizwe DK yari yamubwiye ko afite moto igurishwa biba ngombwa ko ajyayo ngo ayigure. Akaba yari yajyanye na mugenzi witwa Uwiragiye Fideli. Ngubwo bageraga hafi iwabo w'uwo musore wundi wari wamwijeje ko afite moto igurishwa, Nshimiyimana amusize ku muhanda yinjira muri urwo rugo nyuma amasaha menshi atarongera kumubona. Umurambo we waje gutahurwa mu bwiherero. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda mu Ntara y'Amajyaruguru Superintendent Jean Bosco Mwiseneza yemereye Umuseke aya makuru ko ari impamo ndetse ko iperereza ryatangiye. Ati yego ayo makuru niyo, ibindi mwavugisha ribu kuko bari gukurikiranwa n'ubugenzacyaha. Superintendent Jean Bosco Mwiseneza abwiye Kigali Today ko mu makuru y'ibanze yamenyekanye nuko uwo musore wari wijeje mugenzi we ko afite moto igurishwa yari yararanye iwabo n'undi musore witwa Mubana. Birakekwa ko ari bo bombi bafatanyije mu kumushuka ko afite iyo moto bagamije kumwambura amafaranga yagombaga kuyishyura no kumwica. Barangiza akamujugunya mu bwiherero. Iperereza riracyakomeje kuko aba bombi hamwe na nyir'urugo bafashwe barimo bakurikiranwe ngo hamenyekanye icyateye uru rupfu. Rwose icyaruteye ntawagikekara. Urumva nimba harasanzwe plaque yagomba gushyira kuri iyo moto, urumva bari bamwatse amafaranga yagombaga kuyigura. Alala ariko se arubyiruko mujya kwicana hejuru y'amafaranga y'ubusabusa. Ishyari ni ribi. Hari igihe utekereza ko ari ubusabusa watarakora kuri iyo miliyoni akaba aragiye kuyibona nta kintu na kimwe agize gute akuze. None se usibye kumena amaraso gusa kandi uyu munsi dukunda kubigarukaho, urubyiruko ntirugishaka gukora. Urubyiruko ubona sha ahubwo barashaka kugira gute kurya batakoze kandi ibyo ngibyo ntago bizigera bibahira. Umugano uzashaka kumena amaraso birangire ufunzwe
ubuzima bwawe bugire gute buherere muri gereza abari kuburangirira mu buryo bwo kandi hari urujijo ku mukobwa waguye hasi ahita yitaba Imana umukobwa Ingabire Asmin uri mu kigero cy'imyaka 18 hagati ya 18 na 20 y'amavuko yaguye hasi ubwo yarageze yahitwa mu marangi ho mu kagari ka Biryogo mu murenge wa Nyarugenge yashiramo umwuka uyu mukobwa yaguye hasi amarabira hagana saa 7 z'amanywa zo kuri uyu wa kane tariki 22 Gashyana 2024 abatangabuhamya babwiye ikinyamakuru giye dukesha inkuru kuri uyu mukobwa umuryango we usanzwe utuye mu Biryogo ndetse ko yakundaga kuzenguruka muri aka gace cyane bavuga ko ubwo yari arimo kuhanyura yagize isereri ahita agwa hasi baramuterura bamutwara iwabo bahageze basanga yapfuye hari uwagize ati ashobora kuba yapfuye turi kumujyana iwabo kuko ni hafi yo mu marangi umunyamabanga w'ikoro w'akagari ka Biryogo Antoine Munyaneza abwiye ko uyu mukobwa arwaraga igicuri ati amaze iminsi arwara igicuri iwabo bamubuzaga gukunda kuza mu marangi none yabacitse igicuri kimufatirayo yikubise hasi abaturage barabireba barampamagara ndahagera tumujyana iwabo umukobwa yagejeje iwabo batangira kumwitaho ariko bibi by'ubusa kuko ese yitaba Imana igicuri kirica kofi cyane kirica kandi noneho uretse nibyo hari nabantu batinya kukuba baguterura bya bindi bahoga ngo uyu mukirwa ngo agusuriye ngura cyandura ariko urabizi neza babyita guhumeka gucishije hasi ujye gira ikinyabupfura wa cyana reka hano hari inkuru ku gihe ivuga ngo urwego rw'igihugu rw'ugenza cyaribu rwafunze abantu 8 bakurikiranywe ibyaha by'uburiganya mu ikorwa ry'ibizamini by'akazi ubukofi agiye kuvuga ngo nayo baramwibye njewe nge gutsindwa se ko ari ibintu byanje none uremeshye mu bafunzwe arimo wari umugenzuzi w'imari mu kigo cy'igihugu gishinzwe amakoperative RCA umugenzuzi w'imari mu kigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere mu Rwanda umugenzuzi w'imari w'akarere ka Ruhango bose bahuriye no gutanga akazi komeza harimo kandi ushinzwe imari n'ubutegetsi mu murenge wa Gishubi mu karere ka Gisagara ushinzwe imari n'umurimo mu murenge wa Kansi mu karere ka Gisagara ushinzwe ishoramari n'umurimo mu murenge wa Kigembe mu karere ka Gisagara muri dosiye kandi harimo ushinzwe imari ishoramari n'umurimo mu murenge wa Gikongo mu karere ka Gisagara wa Gikongo mu karere ka Gisagara n'umugenzuzi w'imari mu karere ka Ngoma uvugizwe ari bu Dr. Murangira Bitieri yabwiye igihe ko bumwe mu buryo ibi byaha byakorwagamo harimo gutanga ibyo bizamini by'akazi n'ibisubizo byabyo bikuwe ku rubuga rwa Minisiteri y'abakozi ba Leta n'umurimo mifotra rozwi nka recruitment batabyemerewe maze bikagurishwa kubabaga bagiye gukora ibizamini bakanashyirwa mu myanya y'akazi gusa ariko ko hari bamwe mu babiguze batabikorerwaga nk'uko babaga babyumvikanyeho Dr. Murangira yakomeje avuga ko ibyaha bakurikiranywe birimo gusaba kwakira cyangwa gutanga indonke kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya kudasobanura inkomoko y'umutungo no kwinjira mu makuru abitse muri mudasobwa cyangwa mu rusobe rwa mudasobwa ndetse no kwiterera umwirondoro yibukije abaturarwanda ko ribu itazihanganira uwo ari we wese ukora ibyaha nk'ibi birimo icyaha cyo gusaba no kwakira ruswa kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya kudasobanura inkomoko y'umutungo kwinjira mu makuru abitse muri mudasobwa cyangwa mu rusobe rwa mudasobwa no kwiyitirira umwirondoro ibi bibaye mu gihe leta yari yarashyizeho ingamba zo gushaka abakoze mu buryo bw'ikoranabuhanga ngo byoroshye imikorere y'ibizamini ariko binagabanye na ruswa n'ikimenyane mu mitangire y'akazi ibyumvikanisha ko urugendo rugikomeje mu guhashya ruswa n'uburiganya muri uru rwego nimba uzajya gukora ikizamini bamwe bagifite bakimaranye igihe urumva umugani watsinda gute n'umwanya uba waramaze gutanga icyo ni icya mbere impamvu wumva harimo abagenzuzi bo murimo hakabamo abayobozi b'imari n'ubutegetsi ba DAF bo mu turere dutandukanye ndetse b'imirenge bahorera nabyo ubu w'imirenge wababonye hehe hari umurenge wumvishemo
ni harasiye nabo muturere kwa kundi urumva uyu munsi yenge da oya nta muntu wo mu murenge yandirenge muri gisagara se ni izo za kanse hari ubwo ugenda ugasanga ahubwo nk'uwo muntu yari yarahawe akazi yarakiguze akabamo wumvishe ko harimo n'ababiguze ibizamini icyo kintu mu by'ukuri turagana hehe nimba bigeze aho umuntu agurisha ikizamini bya bindi twigeze twumva bavuga ngo nibwo nayo yabaye maso ngo ibizamini ngo amanota muri kaminuza aragurwa arya atazagurwa nta muntu waje umbwira ngo ajya gakopera kuva mu wa mbere kugera mu wa gatatu none rero nwese ko ataratunze smartphone yari kwiga none ngo arya ajya gakwiga urumva abandi batize agera kubera ko mukuru bahanye kuri WhatsApp ntabimenye ngo bamusigaye kandi ndo mwari mutabonetse kaminuza y'u Rwanda yumvise ubusabe bw'abanyeshuri yabyumvise noneho yabatunguje icyemezo onesa nyuma yuko bamwe mu banyeshuri ba kaminuza y'u Rwanda biga mu ishami rya Gikondo bavuze ko batungujwe icyemezo cyo kwimurirwa i Huye ubuyobozi bw'iyi kaminuza bwisubiyeho gutangaza ikindi gihe iki cyemezo kizashyirirwa mu bikorwa muri iki cyumweru bamwe mu banyeshuri biga muri kaminuza y'u Rwanda ishami ryayo rya Gikondo bavuze ko batungujwe icyemezo nyamara bari baramaze kwishyura amafaranga y'ubukode n'ay'amafunguro uwitwa Mugabe Robertson bavugaga ko yiga mu ishami muri iri shami yatambukije ubutumwa ku rukuta rwa X kuri kwa kabiri tariki ya 22 Gashyantare agira ati umunsi tariki ya 20 nibwo twatunguwe n'inama y'igitaraganya yateguwe n'abayobozi bacu batubwira ko tugomba kwimukira i Huye kandi harabura amezi atatu yonyine ngo dusoze umwaka wa kabiri tujye mu wa gatatu umuvugizi wa kaminuza y'u Rwanda yari yamusubije ko agira ati nibyo koko mugiye kwimukira i Huye gutangirirayo igihembwe cya kabiri nk'uko hari hashize igihe mwari bimenyeshejwe gusa mugitegereje kumenyeshwa umunsi nyirizina rimwe abafite amacumbi Gikondo muzayahabwa i Huye kabiri amafaranga y'urugendo ntimuzayasubizwa ntimuzayishyuzwa nyuma y'umunsi umwe ubuyobozi bwa kaminuza y'u Rwanda bwashyize hanze itangazo buvuga ko iyi gahunda yahindutse nyuma yo kwagaragajwe impungenge z'abanyeshuri ivuga ko yazihaye agaciro ni itangazo rigira riti muri urwo rwego kaminuza irifuza kumenyesha ko impungenge z'abanyeshuri bifuza kuguma muri kampisi barimo kugereza mu mpera z'umwaka w'amashuri wa Gicurasi 2024 byasuzumanywe mu bushishozi kandi byemejwe ubu ubuyobozi bw'iyi kaminuza buvuga ko icyemezo cyaturutse mu biganiro byahuje ubuyobozi bw'ishami ryayo rya Gikondo ndetse n'abahagarariye abanyeshuri kaminuza y'u Rwanda ivuga ko ibi byemezo byo kwimura abanyeshuri mu yandi mashami yayo biri mu murongo wo gukomeza gukora amavugurura ejo twe twabigarutseho manye ejo twe twabigarutseho tunasaba n'inzego bireba ko bakemura iki kibazo kuko giteye isoni biteye isoni gusa kuba babyumvise nibakomereza kandi n'ubundi igikorwa ugiye gukorera umuntu atakigize mu ruhare rimwe namwe kigira benshi kibangamira yego Mahatma Gandhi niwavuze ati icyo uzankorera cyose nta ruhare nakigize muzaba uri kundwanya n'igishaka kiba ari cyiza ariko ushobora kukuma ibiryo runaka atari byo nkunda nishakiraga biriya bindi rero mu by'ukuri rimwe na rimwe hajya habanza kubaho ibiganiro mbere yo gutangira gutangaza ibintu mu kanya ngo habeho kwivuguruza ya reka dusoreze ahangaha ikiganiro cy'uyu munsi ikindi kiganiro naho kuwa mbere gana iduka donde Dieu Manu mu mujyi wa Rubavu habaye iki byose habaye amateleviziyo habayo gaze noneho na televiziyo icyo utabashije kwitwarira mu ntoki bakikugereza mu rugo amateleviziyo amabafure y'amakorari ibyuma biriya bicuranga hariyo amagaze canal box canal plus byose urabisanga hariya reka nta kantu tubonye mwihangane reka dusoze ikiganiro ukeneye kugura icyo wagura kwa Jean de Dieu
cyangwa se donde diemanu wahamagara kuri 07 88 77 63 63 68. Ni imbere ni soko rya Gisenyi. Imbere ni soko rya Gisenyi kuri etage bita kuri Unity. Yeah, Unity House. Ariko nabonye byarahindutse. Sinzi nabonye ikindi kizina. Hitwa kuri Unity House. Ubwo nuko isa nkaho harimo nuze ebyiri. Reka tubashimire rero na kagaruka nyuma ya saa sita turaza kugaruka ku ijambo rya Perezida Tshisekedi tunarisesengura tunareba uko bimeze. Nanone tunagaruka ku itangazo rya AFC cyangwa se Alliance Fleuve Congo yashyizeho ubuyobozi ndetse ishyiraho n'izindi departement. Iyo turaza kubigarukaho na Theodore Magarambe mutarakanda subscribe. Kanda subscribe rwose kandi tunabashimira ko mukomeje kuzikanda mufyonda amahoro y'Imana kuko wayikoze ntiyongere wayikoze ntiyongere hatayikuraho asante sana.